hari aho twabonye nk'urupapuro mubibujijwe nk'urupapuro rw'itora rwasirikiye ku mbuga bamwe babonye bucya turi butore nitwa Mbabazi Judith nkaba ndi umukomiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora yego ubwo umukomiseri ni umuntu ukora iki nko muri football umukomiseri ni umuntu noneho ubuhagarariye umukino wose uhagarariye abarbitre uhagarariye biri kubera kuri stade ubwo noneho umukomiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora we akazi ke nakaye komisiyo ifite urwego rukuru akaba ari inama y'abakomiseri iyo nama y'abakomiseri igizwe n'abakomiseri barindwi barimo perezida na vice perezida n'abakomiseri batanu nirwo rwego rero rukuru rwa komisiyo rufata ibyemezo nirwo rufata ibyemezo ku bikorwa bitegura amatora usibye amatora tunategura imfashanyigisho ku burere mboneragihugu ku bijyanye n'amatora tukanazitanga tukoragira n'ingamba nazita strategies igihe kirekire ku bijyanye n'amatora uko mubizi amatora yacu tugira nka secret ubu ngubu byaranoroshye umwaka ushize twari kuba dufite abadepite uyu mwaka dufite ya perezida wa repubulika n'abasenateri 2026 tukinjira mu inzego z'ibanze ariko murabona ko uyu mwaka tugize amatora menshi ko twagize amatora ahuje bizaduha rero igihe nka komisiyo nk'uko twabisabye dusaba ko amatora yahuzwa yo kwiga ibyo twashyira ingamba twashyiraho kugira ngo tunoze imitegurire y'amatora tunoze imfashanyigisho tunoze imitangire y'uburere mboneza igihugu civic education ku baturage tushobore kubageraho bamenye amatora bamenye izo nzego bazatora bazimenye mbere yuko tugera igihe cy'amatora navuga ko nako kazi urebye komisiyo ikora inama y'abakomiseri ikaba bigiramo uruhare cyane mu mitegurire mu kwemeza ibyemezwa ndetse no gukora ubuvugizi ku bindi byose byatuma komisiyo igera ku nshingano zayo ego urakoze turi kumwe n'umuyobozi ni komiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora mbere yuko twinjira ku ngingo tugiye kuganiraho nonayo irebana n'amatora y'abasenateri feedback ni ihe ku matora tuvuyemo yaba amatora y'umukuru w'igihugu amatora y'abadepite muri komisiyo y'igihugu y'amatora bimeze bite byari bikomeye kandidatire zari nyinshi barafinda bari barimo benshi cyane feedback ni ihe muri komisiyo y'igihugu y'amatora amatora tuvuyemo ngire ngo iyo dutegura amatora niyo twigisha mbere biba ari ibintu bibiri haba hari ibikorwa bya mbere y'amatora hakaba amatora nyirizina tugaragariza ko ibintu byagenze neza ni nyuma y'amatora abantu iyo bakiriye neza ibyavuye mu matora twavuga ko tuba twageze ku ntego yuko nibo tuyategurira bagahitamo iyo batweretse ko bishimiye ibyavuye mu matora baba bakandida baba abatoye ngire ngo namwe ubwanyu mutangiza ikiganiro mwabivuzeho ko mwishimira uburyo amatora yagenze navuga ko ni byiza cyane twabonye ubwitabire bw'urubyiruko ubudasanzwe bushimishije twari twabigizemo uruhare cyane kubakangurira kwitabira amatora navuga ko feedback dufite ni nziza cyane yego ni nziza cyane venkera abantegurira utubaza araza kukubaza gato ariko turebana n'urubyiruko cyane ko gahunda nyine nyinshi cyangwa se umubare munini kano kanya ari urubyiruko ikiganiro isibo radari nacyo umubare w'abagikurikira n'urubyiruko araza kunegurira utuntu twinshi cyane venkera igihe twari mu matora yarambwiye ati komisiyo y'igihugu y'amatora uyu mwaka yabishyizemo imbaraga yanashyizeho akazi ku bahanzi yakoze indirimbo nyinshi zivuga ku matora ibyo byose nabyo turaza kubigarukaho muri diveri muri others hanyuma nanone ndi kumva ikinyarwanda uze gushyiramo uvange pe wire kure ntugire ikibazo yaba icyongereza yaba ikinyarwanda ariko ibyo byose ubikoresha utararenga kuri ako kantu k'urubyiruko ngiye ikibazo namubaza muri uko byagenze muri 2017 uko byagenda kose hari itandukaniro ririmo n'amatora ya 2024 ku ruhande rw'urubyiruko cyangwa se n'uruhare rw'urubyiruko kuko aba benshi mu batoye uyu mwaka ntekereza ko
ari benshi kuruta urubyiruko rwatoye uyu mwaka ni rwinshi kuruta rwatoye muri 2017 ndetse n'abapostingaga ku mbuga nkoranyambaga ke ahanini wabonaga ari bwo bwa mbere bagiye gutora ubona babyishimiye uko mujya gutegura amatora y'uyu mwaka cyane ko yarahujwe yaba ya Perezida wa Repubulika n'amatora y'abadepite mujya kuyategura mu myiteguro uko muba mutekereza urubyiruko rwari rugiye gutora bwa mbere kariko rwari rwinshi uko mwatekerezaga na feedback mwabonye amatora arangiye byarahuraga cyangwa namwe hari byabatunguye oya navuga ko bijya guhura yuko dutegura buriya no kugira umubare munini cyane w'urubyiruko bitandukanye na 2017 kubera covid hari amatora abanyarwanda bose batagize mu ruhare ibyo bituma haba urubyiruko twabaraga urubyiruko duhereye ku matora y'abadepite yo muri 2018 nibwo baherukaga gutora kandi kuri liste y'itora buri mwaka hiyongeraho hafi 500,000 byabuje imyaka 18 murumva rero kuva muri 2018 2022 ntibabashije gutora amatora y'inzego z'ibanze niyo mpamvu umubare wabaye munini rero ni ibintu twabonaga mbere ku mubare ari munini dushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo tuzabone ubwitabire bwinshi navuga ko twarabubonye ariko twari tubwiteguye ari nayo mpamvu twashyizeho ingamba nyinshi twagerageje no gukoresha imvugo bumva tugerageza gukoresha abahanzi bakunda biyumvamo byaradufashije cyane tugera ku byo twari twiteze nibyo hanyuma utarakomeza hari nibiba gutwe tuvuze ku byiza byabaye ariko hari na challenges mwahuye ku ruhande rw'urubyiruko kuko ku mbuga nkoranyambaga hari nabinjiraga mu cyumba cy'itora bagafotora n'abantu batoye kandi byari bibujijwe zimwe muri challenges mwahuye nazo noneho bitewe kuri urubyiruko ruri ku mbuga nkoranyambaga nibyo mwagiye mubona nyine nk'urwo rugero nari ntanze nizihe zimwe muri challenges mwabonye mutari mwiteze navuga ko ntabwo twahamya ku rubyiruko ari rwo rwaba rwarafotoye hari aho twabonye nk'urupapuro mu bibujijwe nk'urupapuro rw'itora rwasirikiye ku mbuga bamwe babonye bucya turi butore ariko byaturutse ko muri hanze y'igihugu bari batoye ni naho ifoto yaturutse ureba iriya yasirikiye batoye tariki 14 batoye tariki 14 rero umwe mu batoye twabonye atari no mu bihugu bya kure ni mu gihugu cya hafi turebye ibyo twashoboye kubona ku ifoto yaturutse hanze si mu gihugu ntitwanahamya nta nubwo ari urubyiruko ku rubyiruko bo bagize ibyabo biyandikira bibashimishije ariko habagamo gutebya kenshi kwinshi ariko ntabwo twabonye abafotoye ngo babisakaze ku mbuga nkoranyambaga reka noneho rero duhite kujya mu itora bambaye umupira w'umukandida reka ibyo byose twabikiyemo kandi byagenze neza nuko nshatse ko tubanza gusubiza amaso inyuma hanyuma rero twinjiye ku matora y'abasenateri amatora y'abasenateri akorwa gute ni bande bemerewe gutora ni bande bemerewe kwiyamamaza azakorwa ryari n'abasenateri bangahe bagomba kuba bari mu nteko y'abasena hano mu Rwanda okay ndibaza ari byinshi wenda reka duhere kuri ni bande bemerewe kwiyamamaza kuri umwanya w'abasenateri ni bande bemerewe kujya muri iyi myanya biyamamaza n'abayitari ko batangiye abiyamamaza already barimo kwiyamamaza batangiye tariki 26 dufite ibyiciro bibiri muri make we namaje kuvuga kuri sena igira abasenateri 26 muri 26 abatorwa ni 14 hatorwa 12 batorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu hakagira umwe utorwa muri kaminuza n'amashuri makuru bya leta n'undi umwe mu mashuri makuru na kaminuza byigenga bakaba 14 umunani bashyirwaho na Perezida wa Repubulika naho bane bagashyirwaho n'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki so kuri abo 14 bazatorwa hari tuvuge bariya babarimu bagomba kuba bari ku rwego rwo hejuru ntabwo ari abarimu gusa bagomba kuba ari umwarimu wungirije iyo tuvuze umwarimu hano turavuga profesa umuntu wize akagira doktora akagira ku rwego rwa profesa niwe twita mwarimu
noneho haba hari uwitwa associate professor ariwe mwarimu wungirije no kuvuga nyuma ya doctora bagira ama research bakora bakandika akazagira ku rwego rwa associate professor nyuma y'igihe runaka akazaba professor noneho aho uwemerewe kwiyamamaza n'ufite nibura urwo rwego wenda hakaza n'ibindi bisabwa ariko icyo ngicyo nicyo cyambere ku mashuri makuru na kaminuza abo basenateri babiri baturukayo bagomba kuba bari kuri urwo rwego nibura rw'umwarimu wungirije ikindi abasenateri basabwa cy'umwihariko bitandukanye n'izindi nzego zitorerwa agomba kuba afite ubunararibonye muki mu bijyanye n'icyo ubunararibonye mu miyoborere iyo mu ndimi z'amahanga nukuba afite great experience ku rwego rw'ikirenga kuko ushobora kugira experience ariko mbi idahagije ugomba kuba ufite experience ihagije yuko iyo turebye inshingano abasenateri bafite inshingano za ruriya rwego ni nk'urwego rujyinama cyane ku buzima bw'igihugu ku miyoborere y'igihugu yuko iyo turebye inshingano yabo y'umwihariko ni ukugenzura iyubahirizwa ry'amahame remezo igihugu cyiyemeje kugenderaho rero ni ibintu bisaba ubunararibonye kugira ngo ujye inama kugira ngo y'amahame remezo yubahirizwe ni uko ugomba kuba ufite aho kuri iyo nama muri wowe ufite ubwo bunararibonye yego okay ubu ngubu batangiye kwiyamamaza biyamamaza bati biyamamariza hehe ni mu mashuri nkuko bavuze abangabo bazava muri mashuri makuru na za kaminuza kagiye tubona biyamamariza ndavuga mu matora ashize bajya kureba abaturage kuri tele aho bikorwa gute okay ngira ngo naho nabanza gusubiza ikiri tugezaho ngaho aba batora ni bande ntabwo abanya Rwanda twese tuzatora hazatora abaduhagarariye abo twitoreye mu zindi nzego yego abazatora inteko itora abasenateri babandi 12 batorwa mu ntara batorwa mu ntara mu mujyi wa Kigali hazatorwa umusenateri umwe mu majyaruguru hatorwe babiri mu zindi ntara iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo hatorwe batatu babe 12 abo nabo bagomba kuba muri izo ntara ariho baba oya naga rihame ryo yego ariko iyo batanga kandidatire ahitamo intara yiyamamarizamo yuko ifasi y'itora ni ku ntara cyangwa umujyi wa Kigali muri Miss Rwanda twagiye tubibona ko umuntu ashobora kwiyamamariza Musanze ariko iyo Musanze byakwanga agahita ajya noneho cyangwa se wasanga sinahaba sinatuye abasenateri ubimbi bimeze bite niko abasenateri bahitamo ifasi niyo n'intara yego n'intara imwe izo ntara se ziraba zibirabemerera ko bazihagararira cyangwa umuntu ahitamo intara nta oya ntabwo ari intara imuha uburenganzira yaje gutanga kandidatire muri komisiyo atubwira intara yifuza kuyamamarizamo yuko babandi batatu batorerwa muri tuvuge mu burasirazuba turaza kureba inteko iyo batora niyo mu burasirazuba bagahita baba abasenateri nta handi bongera gutora nuko batorwa no muri iyo ntara biyamamaje niba mwarakurikiye uburyo abagore 24 n'abane batowe niko n'abasenateri bazatorwa ni ukuvuga ngo ubu baraniyamamaza mu ntara bazatorerwamo bonyine ni ukuvuga ngo umusenateri yemerewe kwiyamamaza mu ntara imwe yonyine yego nicyo nakubazaga kubera ko hari ibyo dusanzwe tuzi wenda umuntu yakwiyamamaza mu majyaruguru byakwanga ugahita usanga noneho yagiye gushakira mu majyepfo oya ubu turi muri 2024 andi matora ari muri 2029 ushobora kuzasanga uwari wiyamamarije mu majyepfo ubu ngubu ntibicemo wenda
ubutaha azajya kwiyamamariza mu yindi ntara nta kibi mu buzima n'umunyarwanda kandi iyo bamaze gutorwa bahagararira twese ntabwo bahagararira intara intara niyo ni fasi yitora batorerwamo noneho rero icyo mwarimu bajije abazabatora ni bande abazabatora ni biro z'inama njyanama y'imirenge imirenge igize uturere turi mu ntara muri ya ntara igize ifasi yitora noneho na njyanama z'uturere two muri iyo ntara nibo bagize inekitora inekitora hanyuma noneho mu mujyi wa Kigali ho kuko tudafite uturere dufite ubuzima gatozi inekitora igizwe na za biro z'imirenge iri mu turere tw'umujyi wa Kigali uko ari dutatu noneho nabagize njyanama y'umujyi wa Kigali akarere gafite ubuzima gatozi n'akadafite ubuzima gatozi itandukaniro ibyo bintu ngira ngo murabizi akarere gafite ubuzima gatozi ni ukuvuga ngo gafite umutungo wako gashobora kuregwa mu rukiko kishyirira mu bikorwa naho iyo tuje kureba tuvuge nka akarere muri Gasabo twavuga ko urwego turebererwa n'umujyi wa Kigali wavuze ku bijyanye ati umujyi wa Kigali ufite umukandida umwe majyaruguru ni babiri izindi ntara zisigaye ni batatu imibare kuki itangana navuga ko atari umukandida umusenateri uhatorerwa n'umwe bari abasenateri iriya myanya igabanywa intara n'umujyi wa Kigali hagendewe ku mubare w'abaturage batuye intara cyangwa umujyi wa Kigali so mbere yuko dukomeza twebwe natwe tugwata ibibazo ku murongo wa telefone ndashaka gufungura umurongo wa telefone kuri 0788 2383 kugira ngo abagenerwa bikorwa aribo baturage badukurikiye kano kanya nabo twumve niba nta kibazo cyangwa inyunganizi igitekerezo byose turabyakira mu kiganiro ISIBO radari kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa birebana n'aya matora y'abasenateri hanyuma ateganyijwe kutariki zingahe amatora ateganyijwe tariki 16 aya 12 abasenateri 12 batorerwa mu ntara naho abarimu nacyo sinakivuzeho bo batorwa ku rwego rw'igihugu n'umwarimu umwe umwe utorwa mu mashuri yose yigenga cyangwa ya leta amashuri makuru niwujya muri sena ni babiri umwe aturuka mu mashuri ya leta makuru undi agaturuka mu yigenga bo bazatorwa tariki 17 z'ukwezi ikibazo cya nyuma twakire abantu kuri telefone abo basenateri baratowe nk'uko twabivuze muri ubwo buryo bukurikirana hanyuma umukuru w'inteko ya sena we atorwa ryari ashyirwaho nande yego iyo twe dukoresha amatora noneho hakaba babandi bane nababwiye bashyirwaho n'ihuriro nabo iyo twe turangije amatora nabo batanga kandidatire zabo batanze kuri ku rukiko rw'ikirenga rukabemeza bagahita bashyikirizwa sena baba babaye abasenateri bategereje kurahira noneho iyo twe twarangije amatora n'ihuriro ryashyize habayo nibwo perezida wa repubulika ashyiraho babandi agomba gushyiraho kuko abanza kureba iyo turebye itegeko nshinga riteganya ko inzego zishyiraho abasenateri zita ku bumwe bw'abanyarwanda n'uburinganire rero perezida wa repubulika abanza kureba niba terms and conditions muri babandi batowe n'abashyizweho na forum y'imitwe ya politiki abagore ku igihugu cyiyemeje kugendera ku ihame ry'uburinganire inzego zose zikagira 30% by'abagore ese barimo baba batarimo agashyiraho umubare wuzuza ya 30% ese ubumwe bw'abanyarwanda turabubona muri sena yabona ahari icyuho akakiziba rero niyo mpamvu itegeko nshinga ryateganyije ko aba ashyiraho we abashyiraho nyuma nyuma amaze kubona uko abandi bintu byose byagenze ahangaha arunyandikira arimo kumbaza ati se ko twabonye abadepite babiri bahagarariye urubyiruko mu nteko ishinga amategeko ese muri sena naho ibyo bintu bibamo cyangwa byo ni abasena bahagarariye urubyiruko abahagarariye ababana n'ubumuga ngira ngo ikindi ntari nababwiye bagize neza ko bibaza kugira ngo utorerwe kuba umusenateri ugomba kuba ufite imyaka nibura 40
mirongo ine rero urubyiruko turumva ko ariko ikindi navuga babandi babiri batowe n'urubyiruko ni ukugira ngo tubone inteko irimo urubyiruko irimo abantu bose ariko buri iyo bageze hariya iyo babaye abadepite ntibaba bagihagarariye urubyiruko oya babara abadepite bacu twese natwe baraduhagarariye yego ariko ibyo bashyira imbere ibibazo by'urubyiruko n'abisubizo nibyo amatora y'abasenateri azakorwa ryari akorwa gute bizaca muzenzira yego amatora y'abasenateri azaba tariki 16 z'ukwezi kwa 9 ku basenateri batorerwa mu ntara n'umujyi wa Kigali yongera be tariki 17 ku basenateri babiri batorwa mu mashuri makuru na kaminuza umwe mu bigo bya leta undi mu byigenga abazatora ku bazatorwa mu ntara inteko itora igizwe na biro n'abagize biro z'inama njyanama z'imirenge ndetse n'abagize njyanama z'uturere hanyuma ku mashuri makuru na kaminuza hazatora abarimu abagize inteko itora na abarimu cyangwa abakora mu rwego rw'ubushakashatsi muri za kaminuza cyangwa ibigo bya leta birumvikana ko abakora mu bigo bya leta bazatora wa musenateri umwe uzatorwa mu bigo bya leta naho abakora mu mashuri makuru na kaminuza byigenga nabahakora mu buryo buhoraho nanone iki nacyo umuntu agisobanuye kuba arimo yuko iyo turebye kaminuza usanga umwarimu umwe yigisha mu mashuri nk'atatu rero azatorera hahandi yanditse nk'umwarimu uhoraho okay so ngibyo birumvikana cyane mbere yuko nsubira ku murongo wa telefone iminota nari nagenewe jiditse ndabona yarangiye ariko biraryoshye kandi abantu bakomeje kugaragaza ko bafite inyota yo gusobanukirwa reka twiyongeze indi minota nk'itanu ahubwo twinjire noneho mu tuntu n'utundi nakubwiye ko ndi buze gufata ibyo turi kuganira tukabihuza n'ubundi n'ibyo tuvuyemo mu kiganiro cy'Uburadari twashimiye cyane komisiyo y'igihugu y'amatora kubirebana n'abahanzi cyane ko ikiganiro kigaruka ku miziki kigaruka ku bahanzi kigaruka ku myidagaduro uyu mwaka ugereranyije n'amatora ashize biragaragara ko muri komisiyo y'igihugu y'amatora hatanzwe akazi ku bahanzi kubera ko ibihangano byari byinshi cyane nk'uko wabigarutseho kandi mwagerageje gukora ama statement angana cyangwa se urubyiruko rwiyumvamo cyane tubikore tubisohoze nyine nk'urubyiruko zaterimenye nyine urubyiruko rumenyereye ku mihanda niba atari ibanga bije y'abahanzi yakoreshejwe mu gutora umukuru w'igihugu cyangwa se abadepite muri bino bihe by'amatora bije y'abahanzi imikoranire n'abahanzi muri komisiyo y'igihugu y'amatora ihagaze gute indirimbo z'abasenateri zo zaba zihari nk'uko twabonye iz'umukuru w'igihugu iz'abadepite navuga ko ntabwo namenya bije nyayo neza ariko icyo navuga hari bije yatanzwe ku bihangano itari nini cyane mu bihangano mwanumvise buriya harimo n'abakorera bushake ba komisiyo y'igihugu y'amatora basanzwe bahanga ariko hano twabonye n'abandi bahanzi bashya ntabwo yari bije nini cyane nabyo dushimira cyane urubyiruko habayemo ubwitabire habayemo gukunda igihugu kwishimira ibyo barimo gukora ugasanga batabyifuzamo indi nyungu y'amafaranga ihambaye aranaje bwo bakavuga batabanga babishyuye nicira kabariho ariko urumva ko harimo ubwitange nyo gukorera igihugu muri rusange hanyuma rero Judith tugiye kukurekura ariko nanone ntago wagenda udasigiye abantu imbuga nkoranyambaga za komisiyo y'igihugu y'amatora for more details kuri bino bintu byose watubwiraga niyo umuntu ashobora kugenda akaba yasanga dokima zisobanura byinshi akicara ahubwo akaba yazisoma agasobanukirwa bayidaye kuri icyo kintu tunabashimire cyane kuko ni bamwe mu bantu bapudetinga buri kimwe icyo ari cyo cyose by'umwihariko ngiye mbakurikira cyane kuri Twitter ni bamwe mu cyangwa se X ni bamwe mu bantu bapudetinga abantu pe akantu ku kandi
kugeza usobanukiwe n'icyo ubugiye kureba bara updating baramenyesha cyane ubwiza ikindi kintu mu gihe cy'amatora mwakoranye neza n'itangaza makuru ndabona n'ubu ngubu muri kongera gukorana neza n'itangaza makuru ndabyibuka rwose uburyo ahari kuri headquarter uburyo wasangaga bazikirangiye banabahereza update zose kwemeze update zose zisohoka buri kanya ibintu byari neza cyane kabisa nakomeza gushimira twishimira cyane uruhare mwagize muri aya matora yashize naya ngaya yuko dufata itangazamakuru nk'umufatanyabikorwa ukomeye cyane murabizi namwe ijwi mufite uko ringana tugomba kubafata neza ariko natwe twishimira rwose ubwitange mwagize n'ubushake mwete mwagaragaje rwose mu kumenyekanisha amatora Okay ubwo kubyanye ni imbuga nkoranyambaga ubwo ni kuri X ndokeka dufite kuri X RWANDA elections hanyuma tukagira na website www.nec.gov.rw documents zose details zose navuga ko niyo tuvuze ko twatangaje liste y'itora twatangaje candidates byose murabibona kuri website kuri X haba harimo amakuru yako kanya igisohotse cyose ariko iyo ushatse detail zose archives ushatse kumenya amateka y'amatora mu Rwanda dufite archives rwose kuri website turagushimiye cyane kandi tuguhaye ubutumwa bw'ishimwe kuri umuyobozi wa komisiyo y'igihugu y'amatora Odaga Sinzigwa mudusurize mubwira ati natwe turagutegereje muri radari mbere yuko tukurekura rero ongera nanone ndi munota wibutse abantu gahunda yari yakuzanye ubundi tuguherekeze dukomeze n'ayandi makuru yego murakoze cyane no kwibutsa ko dufite amatora y'abasenateri ubu barimo kwiyamamaza bariyamamaza imbere y'inteko zitora bariyamamaza muri buri karere bazatorwa mu mashuri makuru na kaminuza nabo barimo bariyamamaza muri za kaminuza bo barazenguruka igihugu cyose mu gihe abandi barimo kwiyamamaza mu ntara baraniyamamaza no ku mbuga nkoranyambaga kuri za social za WhatsApp n'izindi zose ariko tunibutse ko na amatora tureba twese ariko dufite abazaduhagararira ntabwo twese tuzajya gutora tariki 16 hazatora abaduhagarariye rero ibyo ntibyatubuza gukurikira aho tubabona kuri social media yuko abo bari muri biro za njyanama z'imirenge n'abantu tubana nabo ushobora gushima imigabo n'imigambi y'umukandida ukaba watuma wa muntu utinyabuneka yuko ni intumwa zacu bariya nitwe bazatorera ukamubwira utinyabuneka uzantorera runaka nabonye afite imigabo n'imigambi myiza murakoze babaneye nabo bayobozi baduhagarariye babemerewe kuza kubwira abaturage uko kwiyamamaza byagenze n'abakandida ibyo babijeje wenda oya urebye keretse ibyo byaba ari ukwamamaza ugiye kumwamamazwa ngo waba ugiye kumwamamaza keretse ubifitiye uburenganzira yaraguhaye ububasha bwo kumwamamaza ariko ubundi abari mu nteko itora bo bumva imigabo n'imigambi nk'abazatora cyane